Amasomo n'inyigisho ku cyumweru cya 21 gisanzwe umwaka wa liturushiya B. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cya Yozuwe umutwe 24 umurongo wa 1 n'uwa 2 A umurongo wa 15 n'uwa 17 umurongo wa 15 kugeza ku wa 17 n'umurongo wa 18 B. Zaburi ni ya 34:33 mu dukubo. Naho isomo rya kabiri niryo mwibara mutagatifu Pauli ntwe yandikiye Abanyefezi umutwe wa 5 umurongo wa 21 kugera kwa 32. Ivanjili ntagatifu niyanditswe na mutagatifu Yohana umutwe wa 6 umurongo wa 60 kugera kwa 69. Isomo ryo mu gitabo cya Yozuwe. Muri iyo minsi Yozuwe akoranyiriza imiryango ya Isiraheli yose isikemu, maze ahamagaza abakuru ba Isiraheli, abatware, abacamanza, abayobozi b'imirimo baza imbere y'Imana. Yozuwe abwira rubanda rwose ati, niba gukorera Uhoraho bitabashimishije, uyu munsi muhitemo uwo mushaka gukorera. Byaba ibigirwamana baso bayobotse bakiri hakurya y'uruzi, cyangwa se iby'abahemori mubereye mu gihugu, naho njye n'inzu yanjye tuzakorera Uhoraho. Rubanda baramusubiza bati, hehe n'igitekerezo cyo kwimura Uhoraho ngo dukorere ibigirwamana? Uhoraho niwe mana yacu, wowe tuvanye mu Misiri twe n'ababyeyi bacu, akatuvana mu nzu y'ubucakara, agakorera ibyo bimenyetso bikomeye mu maso yacu. Yaturwanyeho mu rugendo rurerure twakoze no mu mahanga yose twagiye tunyuramo. Natwe rero tuzakorera Uhoraho kuko ari we mana yacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nimushishoze maze mwumve ukuntu Uhoraho anogera umutima. Nzashimira Uhoraho igihe cyose, ibisingizo bye bizahora ubudahwema mu munwa wanjye. Ishema mfite ryose ndikesha Uhoraho, abintamenyekana niba byumve maze bishime. Nimushishoze maze mwumve ukuntu Uhoraho anogera umutima. Amaso y'Uhoraho yahoza ku bantu b'intungane, amatwi agahora yitaye ku maganya yabo. Uhoraho ashyamirana n'abagira nabi kugira ngo azimanganye ku isi cyatuma babibuka. Nimushishoze maze mwumve ukuntu Uhoraho anogera umutima. Intungane igira ibyago byinshi, ariko buri gihe Uhoraho akayibiyikiza. Arinda umubiri wayo wose, ntihagire igufwa ryayo na rimwe rivunika. Nimushishoze maze mwumve ukuntu Uhoraho anogera umutima. Nyamara icyago gihitana umugome, abanga intungane bagahabwa igihano. Uhoraho arengera amagara y'abayoboke be, kandi nta n'umwe wamuhungiraho uzahabwa igihano. Nimushishoze maze mwumve ukuntu Uhoraho anogera umutima. Isomo ryo mu ibaruwa mutagatifu Pauli ntumwa yandikiye Abanyefezi. Bavandimwe, mujye mworoherana kubera igitinyiro mufitiye Kristo. Abagore borohera abagabo babo nk'aho babigirira nyagasani. Kuko rero umugabo agenga umugore we nk'uko Kristo agenga Kiliziya, akanayibera umutwe ukiza umubiri wose. Nk'uko rero Kiliziya yumvira Kristo, bityo n'abagore nibajye bumvira abagabo babo muri byose. Namwe bagabo, nimukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze Kiliziya maze akayitangira. Yarayitagatifuje, ayisukuza amazi n'ijambo ribiherekeza, kugira ngo ayihungutse imbere ye ibengerana, nta bagandu n'iminkanyari cyangwa indi nenge, ahubwo ari Kiliziya ntagatifu kandi itagira amakemwa. Nguko uko abagabo bagomba gukunda abagore babo, mbese nk'imibiri yabo bwite. Ukunda umugore we aba yikunze ubwe. Koko rero nta wigeze yanga umubiri we, ahubwo arawugaburira akawitaho cyane, mbese nk'uko na Kristo agenzereza Kiliziya. Muyobewe se ko turi ingingo z'umubiri we? Nk'uko ibyanditswe bivuga ngo, nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akifatanya n'umugore we bakaba umubiri umwe. Iryo yobera rirakomeye
cyakora ibyo mbivuze nzirikana Kristo na Kiliziya, iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, alleluya. Amagambo yawe nyagasani aturuka kuri roho kandi agatanga ubugingo. Ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mwivanje ntagatifu kwenditswe na mutagatifu Yohani. Muri icyo gihe Yesu yari yavugiye mu isengero ry'i Kafarinawumu aturye umubiri wanjye akanywa n'amaraso yanjye agira ubugingo bw'iteka. Abenshi mu bigishwa be bamaze kumwumva baravuga bataye amagambo arahambaye, ninde washobora kuyatega amatwi? Yesu amenya ko abigishwa be bijujutiye ayo magambo, arababwira ati mbese ibyo birabatsitaje? None ubwo hacura iki mubonye umwana w'umuntu azamutse ajya aho yahoze mbere hose? Roho ni ubeshaho, umubiri ntakavura. Amagambo nababwiye aturuka kuri roho kandi agatanga ubugingo. Ariko muri mwe harimo abatemera. Koko Yesu yarazi imbere hose abatemera, ndetse yarazi n'uzamugambanira. Arongera ati ngiye impamvu yatumye mbabwira ko ari nta ushobora kunsanga atabihawe na Data. Kuva ubwo benshi mu bigishwa be bavanamo akabo karenge, ntibongera kugendana nawe ukundi. Nuko Yesu abwira abacumi na babiri ati namwe se murashaka kwigendera? Simoni Petero aramusubiza ati nyagasani, twasanga nde wundi ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka? Twe twaremeye kandi tuzi kuri intungane y'Imana. Iyo ni evangeli ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe. Nyagasani Yesu urukundo ruzima aje dusanga kuri iki cyumweru kugira ngo adusabe tumukurikire mu kuri, tuve mu kinyoma. Arashaka kandi kuduha iyo ngabire. Niba kandi tudashaka kumukurikira, tubimubwire tweruye, ariko twoye kugumya tubeshya. Nguko rero uko byagenze mu gihe cya Yozuwe, igihe yabonaga ko bikabije kurya ry'Uhoraho, bavanga ava mu ngoro ajya kwa Behali, mu ya Behali. Yesu warabakoranya ati ibi ntabyo, mugire muhitemo kimwe. Tudore njyewe n'inzu yanjye duhisemo Uhoraho, niba nawe ari mwe muhisemo ni muhitemo, ariko mwe kuvangavanga. Nuko bose bavukira icyarimwe bakurikirije urugero rwa Yozuwe kuri we bahisemo. Yesu rero atweretse Yozuwe uyu munsi kimwe n'abariya bemeye kumukurikira mu nzira yo guhitamo Uhoraho, kugira ngo natwe tugane kuri urwo ruhande ari narwo ruzima, aho kwerekera ku rwapfuye urutanga urupfu, nk'uko bariya nyine basezeye kuri Yesu bakigendera, ariko nibura bavugishije ukuri ntibamuryarye. Uyu munsi nyagasani Yesu Kristo aragira ngo rwose duhitemo. Ntawe ashaka ko amukurikira mu gahato, ariko ashaka ko umukurikira mu kuri. Ese tuzaryarya abantu turyarye nuturusha ubwenge na nyiri ubwenge ahubwo? Kuki umuntu yibeshya ko ashobora kubeshya Yesu? Yesu arakuzi imbere n'inyuma, ibyo wihugikana byose arabizi. Kuki ushaka kubeshya abantu ugashaka no kubagerekaho Yesu? Nyiri ubwenge yabeshye kati. Uyu munsi rero Yesu aje gusanga avuga ati hitamo, turakomezanya cyangwa se usubireyo utahe ugende. Nta
ntawe yigeze ahatira kuba umukirisitu gatolika. Ariko se kuki wabawe by'igice? Niba ubanye we wabaye we. Dukeneye rero ibyo ari byo byose urugero, nk'uko bari abo mu isomo rya mbere Yosuwe yababereye urugero. Yesu nawe arashaka muri twe ababera abandi urugero rwo kumukurikira by'ukuri. No mu ivanjiri Petero yabereye abandi urugero. Iyo Yesu yaravuze ati namwe murashaka kwinyendera, Petero azamura akaboko ati tujye he? Kuri wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka, se twagusiga tujye he? Twaremeye twebwe turi hano. Dukeneye Petero intumwa, dukeneye Yozuwe, abo ngabo bakurikiye Yesu Kristo bataryarya. Dukeneye guhura nabo mu mayira tugenda, dukeneye guhura nabo mu nzira, mu nzira tujya gusenga. Dukeneye guhura nabo mu makorali, dukeneye guhura nabo mu miryango inyuranye ya gisiyo gatolika, dukeneye guhura nabo mu basengera mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu. Abo ngabo bataryarya ryarya. Umuntu ajye mu barungi kandi ngo ni umuyobozi w'ikoraniro ry'abakarisimatike, cyangwa yibera mu bindi bidasobanutse by'urusobe n'urusobe rusobekerane rwa sekibi na n'ibindi by'ibi utabona kuvuga, tuzarerega Yesu kugeza ryari? Twasohotse mu mwijima, niba kandi bitunaniye tukavuga tuti ngendananiwe ndegutse, aho kugira ngo ubeho ryarya. Niba gukorera Uhoraho bitabashimishije, uyu munsi muhitemo uwo mushaka gukorera. Niba gukorera Yesu bitagushimishije, uyu munsi hitamo uwo ugomba gukorera. Ariko wibuka ngo uzakorera Yesu, ukurikiye Yesu, uri umusambanyi. Ese byagenda na bite? Ukurikiye Yesu uvangura amoko, ubwo se bishoboka bite? Ururimi ruhora rutsira ruvuga ubwoko runaka, ubutsembera ku rurimi, hanyuma ukavuga uti ndi umuyoboke wa Yesu rukundo? Ibyo ntibishoboka. Waba umuyoboke ute w'akabari n'ubusinzi no kuborerwa n'ibindi bibi byose, tureke kuvanga. Yesu Kristo umunsi arashaka ko tumuhitamo, kandi tukamuhitamo tumuhizemo. Abantu bagahabwa isakaramentu ryo gushyingirwa, ubwo ni isomo rya kabiri, bagasezerana gukundana, bagasozerana kubahana, ariko urugo rukaba induru gusa ubuzima bwabo bwose. Bati ntazibana zidakomanya amahembe. Ayo se ni amagambo ya Yesu? Ayo ni amagambo ya Yesu ushyize mu rugo rwawe? Kuki isakaramentu ryo gushyingirwa ritahabwa agaciro ngo abantu kuko bakunda n'iby'ukuri, umugore n'umugabo? Iyo nduri izaceceka ryari? Wagira ngo ahubwo bamwe niyo gusakuza batukana n'ibyo baba barasezeranye. Uwo mutima mutemo, nyagasani Yesu Kristo arashaka kugukiza, akaguha umutima muzima, umutima w'urukundo. Isakaramentu ryo gushyingirwa rero rigahinduka amagambo. Abantu bakaba nuko bashaka, kandi barahawe umugisha wa Yesu Kristo, barahawe isakaramentu rye. Kubera ko nyine babaho bavanga, bavanga urukundo n'ubugome, bamwe bagaca ku ruhande abo bashakanye nabo,
bagahemukira wabahaye ubuzima bwabo, wabahaye ubuzima bwe bagahemukira abana babo kubera kuvanga. Nyagasani Yesu w'umusaraba arashaka ko duhitamo, arashaka kutuvura iyo mivangire, arashaka kutuvugurura twemere urukundo ruganze mu ngo, ibyishimo n'amahoro. Twese rero duhitemo gukorera Yesu kandi tumukorere koko, duhitemo gukunda Yesu kandi tumukunde koko. Niba kandi bitunaniye tubivemo bigaragare, tubivemo bigaragare aho kubiviramo mo tukitwa indyarya. Niba tuzabwize Yesu kuri nk'abariya ataye amagambo nta washobora kuyihanganira kubera ko bavugishije ukuri kuriya kuri nibura ku mutima wabo, hari ahantu Yesu yashoboraga guhurira nabo. Bariya bose bamusezeyeho kiriya gihe ntawe uzi uko nyuma byabagendekeye. Nawe rero uyu munsi ushobora kubwira Yesu uti ibi narindimo birananiye rwose, ngiye kureba ibindi nshoboye, akaba yakugirira impuhwe mwongeye guhurira imbere. Ariko niba ubaho wariyemeje kumuryarya ugasezerana amasezerano ukaberaho kuyica gusa, yaba yabihaye Imana, yaba yabatisimu, yaba y'ugushyingirwa, yaba y'ubusaseredoti, ubuzima bwawe bukaba muri rusange ubwo ngubwo, Yesu ntacyo mwitayeho, igihe kizagera usebe kandi ni mu minsi mike. Niyo mpamvu Yesu uyu munsi akubwiye ati nyamuneka garuka, hinduka, ibyo ntacyo bizakugezaho. Tuho mutagatifu abidufashe mu bamanuke ku munsi wa Pentekosti agahindura isura y'isi, aduhindure twese kubw'amasengesho y'Bikira Mariya mu izina rya Yesu. Ngwino Roho Mutagatifu, mutima utagira inenge wa Bikira Mariya, uturengere turwaneho mu izina rya Yesu. Bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli, dusabire. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka.